nanone muhawe ikaze kuri Bash Drive TV. Uno wa mwenye muza mmenyereye, kwenyeza yigano bitanu kanya. Uri kumwe nanjye dohote uyu muhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu bishisho byacu byiza kandi nkomeza gushima abantu mwese mukomeza kudutera inkunga iyo ariyo yose kugira ngo bino byigisho bikomeze kujya mbere. Tugiye kureba hamwe icyigisho gikomeye cyane ngira ngo abagabo n'abasore uyu munsi muhe agaciro. Tugiye kureba hamwe ibintu bitandatu bihangayikisha abagabo nyamara abagore batajya baha agaciro batanitaho. Turifashisha igitangazamo cya putlifestyles.com cyo kuwa 28/12/2021 ndetse n'ikindi cya womenreallifestyle.com cyo kuwa 3/2/2022. Ibintu bagiye bavuga muri bino bitangazamakuru nabonyemo ingingo esheshatu z'ingenzi bahuza ngira ngo noneho uyu munsi abagabo munkurikira n'abasore mubashe kubiha agaciro. Iyo tuvuze ngo ibintu bihangayikisha abagabo n'abasore ni ibintu bituma bahora bigereranya n'abandi bagabo n'abandi basore. Mbese umugabo agahora yigeranya n'abandi agahora muri competition akahora yumva yuko ari hasi. Ariko nyamara ibi bintu bihangayikisha umugabo nago umugore we abyitaho mu rukundo kugira ngo ujyane ubucuti n'umugabo runaka. Kugira ngo munakorane ubucuti buhambaye cyangwa se burebure. Ibi bintu ngiye kuvuga nago umugore usobanutse abyitaho. Uriyo umugore usobanutse areba iki areba mu mutwe w'umugabo akumva ibintu bimusohoka mu buriya kece. Uri ikintu gisohoka mu mutwe w'umugabo akanakivuga. Ukareba muri vizio ziwe ubashe kumenya ngo uyu numugabo usobanutse cyangwa nta kigenda. Ubwo rero bino bintu abagabo benshi babyitaho cyane kuko bazi ko aribyo bikurura abagore. Ariko najya mbibutse neza yuko uzabikora kenshi bizakurura abagore udakene mu buzima bwawe. Ikintu cya mbere rero uko ubushakashatsi nakoze bubigaragaza bubihangayikisha abagabo n'uburebure. Buriya abasore bagufiya bahora bipfobya cyangwa se abagabo bagufiya bakipfobya bakumva neza yuko umukobwa bashaka uko yabareshya kose batamubona. Ariko najya nkubwire neza yuko kuba uri mugufiya nuko Imana yakuremye ariko ufite izindi potensiyalite nyinshi cyane umugore yagukundira. Ubajije umugore ukavuga uti se wifuza kubana n'umugabo umeze ute muri karakteristika atanga mu biranga umugabo yakunda n'uburebure buzamo. Ariko uburebure buri mu bireshya umugore ariko yakugeza iruhande akumva ibindi bintu bikubamo akamenya imishinga ufite akabona rwose nta kigenda uwo mugore ntabwo mwagira ntanga kuri. Ushaka kugumana n'umugore ugushaka ibindi bintu cyangwa se umukobwa ushaka ikindi ariko ushaka umubano urambye n'urukundo rurambye nago uburebure azabwitaho n'amakupure se angahe n'abashakanye bangahe mujya mubona umugabo ari mugufi cyane umugore ari muremure cyane kandi babanye neza. Bivuze rero yuko mu rukundo uburebure nago bukora. Ngira ngo rero abagabo magufi ya rwose mwihe morale umenye neza yuko ufite ubushobozi ukavuga uturiya mukobwa ndamukuze cyangwa uriya mugore ndamukuze uko yabareshya kose ubasha kugira gute gutangira procedure yuko wabasha kumubona. Ahubwo se urabigenza ute kugira ngo ububone? Aho niho ruzingiye. Buri uzibaza impamvu uvugwe ubona uriya mugore ni ukuntu umugore w'igitangaza ariko wabona umugabo we ari mu gufu ukuntu ukibaza ariko yikoresha iyihe banga. Iryo banga rero ni ryo abagabo benshi barusha abandi. Ibanga ryatuma wireherezaho umugore wese ushaka kandi akanagukunda nta kindi kintu agukurikiyeho. Ibintu byose mukabishakana. Icyo ni ikintu cya mbere ngira ngo abagabo n'abasore muveho mubibahangayikisha. Ikintu cya kabiri noneho hari abasore n'abagabo rwose baba bahangayitse nkavuga ati rwose ntabonye imodoka nziza sinzaye kurambagiza uriya mukobwa mwiza cyangwa se uriya mugore mwiza. Reka mbe agasori gatoya. Niga muri secondaire hari umusore twiganaga muri secondaire akundana n'undi mukobwa rwose ari ibintu bizwi twatangiranye mu mwaka gatandatu abo bantu bakundana rwose birakomera cyane. Ariko ikintu cyatunguye buri muntu wese ku munsi baduhaga diplome kuko kera bajyaga bakora umunsi mukuru wo gutanga diplome bakazizana buri wese bakajya bama diplome yiwe. Umuntu waje gufata diplome y'uwo mukobwa n'uwundi musore. N'uwundi musore wari ufite n'amamodoka mbese ubona ko ari umukire nyine. Ubwo rero nyuma y'ukwezi turangije no kwiga bahise banakora n'ubukwe. Ariko icyababaje nawe nubwo banarambanye. Uriya musore koko yakundaga uriya mukobwa. Yamuguriraga buri kimwe cyose ku ishuri. Muri kantine bagahorayo bari kumwe ibintu byose babikorana. Ubona rwose ari couple nziza.
ariko umukobwa ya mbese yari afite umutima wo kwikundira ibintu, yabaye mukunda bintu, yabaye materialistic. Noneho rero buriya iyo umusore ufite amafaranga makeya ukunda guhereza umukobwa mukundana ibintu runaka, uramugurira amavuta yo kwisiga ukamwambika agacya, iyo amaze gucya usa nkaho umusize ku gasongero k'umusozi, noneho ngaba ari kure yo ku gasongero nibo bamubona. Ubwo rero bishatse kuvuga iki? Wamwambitse, wamugaburiye, uramugaburira amata buri munsi, arakeye mbese ameze neza. Abagabo bandi rero bazabona bwa bwiza n'abari kure bandi batari wowe, kandi bazaza noneho bakurushije n'ubwo bushobozi. Noneho wa mukobwa amenyereye kwedura igifu yisangire babagabo n'aba basore bafite kumufuka munini kurenza wowe wo ufite. Niyo mpamvu buriya umugore rwose cyangwa se umukobwa utarabona ko mufitanye gahunda ifatika, hari n'ibimenyetso bigaragara ko muzagirana, nta mpamvu yo gukomeza umutega ibintu. Ukurusha kumutega ibintu aba ari bya akurikira. Ni ngombwa kuba wabasha kuba wamaze kumenya neza ko uwo mukobwa se uwo mugore koko aragukunda bya nyabyo, kuko umugore ugukunda bya nyabyo buriya nta n'undi mugabo wamukurura, ntabwo bibaho. Buriya umugore muzabona bakuruye nubwo yaba ari mukobwa mbese w'inshuti cyangwa se n'umugore bakuruye akamutwara nuko atagukundaga. Icyo kintu rero mugomba kugitekerezaho. Kuba rero udafite imodoka nziza, umugore usobanutse mu mutwe azi neza ko iyo modoka n'ubwo waba utayifite ufite mu mutwe hakora mbese harimo ibintu amafaranga kenshi abari mu mutwe, abasha kugufasha mukakora ibikomeye. Iyo modoka nziza ushaka mukazayibona. Kubera udafite imodoka nziza cyane, iyo ufite nayo ukaba wayipinze. Hari n'abandi benshi bashobora kuba badafite n'izo modoka kandi batwara uriya mukobwa urimo uraho urebera, ugasanga ufite niyo modoka wenda we wasuzuguye ukumva ko uriya mukobwa utamubona cyangwa uriya mugore utamubona, ukazashiduka atwaye n'umuntu udafite n'igare, adafite n'ikindi kintu gifatika. Ariko ikintu yakurushije niyo nuko kuntu amwitwaraho kugira ngo mbese amugirire icyizere kandi abone yuko ari n'umuntu ufite iterambere rirambye ryo mu mutwe, bazafatanye noneho bakagira ahantu bagera. Ubwo rero ibyo bintu byo kuvuga ngo amamodoka rwose abahangayikisha buri munsi, murayafata amakredit ya buri munsi kugira ngo mukunde mubone amamodoka akurura abagore n'abakobwa, murimo murihombya kandi murimo mwikurura ubukene bw'igihe kirambye. Hari igihe tuzagira n'umugisha wenda nkabivugaho ibyo bintu bituma abantu bakena, n'ibyo nabyo birimo kuvuga ngo reka ufate credit buri modoka cyangwa buri inzu kugira ngo umugore kanaka cyangwa umukobwa kanaka agukunde. Ashobora kuza bimukuruye yagera mu rugo noneho ibyo akunda ibyo mbese umutima we bimunyura biba atari izo modoka n'ayo mazu abigusigemo. Buriya rero abagore ikintu bakunda cya mbere bakunda umugabo ubahita ubaha kaya akabaha umutekano mbese akabakunda akabakundwa kaza. Kuba rero uvuga ngo ayo mamodoka n'ibiki byose ntabwo ibyo bintu bikora ku mugore ushaka kubaka ntabwo ibyo bikora, kuko abizi neza yuko nafite ubwenge abasha kubikora mugakora mwese mukabona ibyo bintu. Ubwo rero niba uhangayikishwe n'imodoka ngo nturo ufite imodoka nziza cyangwa urabona imodoka kugira ngo ushake umugore cyangwa umukobwa runaka ushaka, byibagirwe. Kuko n'ubundi ashobora kuza ugasanga noneho muranatandukanye. Erega jya uzirikana neza yuko imineke ihiye ikurura imibu. Uzagaragaza ayo mamodoka n'iki byose haza abagore udakeneye mu buzima baje kuguhombya ahubwo. Tujye ku kindi kintu cya gatatu, ni amafaranga. Urumva imodoka n'amafaranga nyine. Hari ushobora kuba noneho adafite niyo modoka ariko akavuga ati nabonye amafaranga runaka ntabwo mbasha kugira gute mbasha gushaka uriya mukobwa cyangwa uriya mugore. Buriya ikintu cyambabaje muri histori nababwiye mbere, uriya musore batwaye umukobwa yavuze ngo azongera gukunda n'umukobwa ariko yabonye imodoka. Ariko se mu kuri ubirebye neza wasanga yaramujije yuko nta modoka yari afite, cyangwa ahubwo uriya wari ufite amafaranga yari afite n'ibindi bintu byinshi cyane uriya musore yari adafite atazi gutanga. Ubwo rero niyo mpamvu rero abasore n'abagabo mugomba kwitonda. Amafaranga nayo rero ni imineke ikurura imibu. Kugaragaza amafaranga imbere y'umukobwa n'umugore rwose sorry ashobora kukuza kuriwe n'aya mafaranga ariko nta rukundo agufitiye. Niyo mpamvu hari abajya bavuga neza yuko abakobwa n'abagore kenshi bashaka n'abantu biteguye basize inyuma bo bakunda. Ubwo rero witonde, amafaranga ni meza atuma ugera ku mishinga runaka ariko ntabwo ari yatuma umugore agukunda cyangwa se akwihebera. Numuha ibintu byinshi kubera ayo mafaranga ufite, nubicunga neza uzasanga yakuruwe n'ibyo bintu wamuhaye.
Ni ngombwa rero yuko ahubwo ubanza kureba yuko uwo mukobwa cyangwa umudamu yakunze n'ibitekerezo byawe, yakunze n'imishinga yawe, kandi akakubona ko uri umuntu urimo kujya mu iterambere rirabye. Naba yagukunze ubwabyo, amafaranga azaza ari ibindi bintu biri accessoire, ntabwo azabishingaho kugira ngo akunde akwemere. Nta mugabo n'umwe cyangwa umusore n'umwe ufite mu mutwe akora neza azi gutanga ke y'abadamu n'abakobwa bakunda ashobora kuba umugore cyangwa umukobwa yifuza. Icyo kintu mukimenye rwose. Igikurikiyeho nanone cya kane, abagabo n'abasore bakunda guhangayikishwa n'inkoni z'ibyishimo zabo. Kavuga ati ngiye mfite inkoni y'ibyishimo ntoya, ugasanga nyuma arashaka imitirirwa yitsima kugira ngo ibe izamure uburebure, kandi noneho uko urimo kuyikora mu buryo budasanzwe irimo kwangirika, kuko byanze bikunze mu gihe cy'amabanga ariko ushobora kuba nini kawuta n'inzovu. Umugore rero yanaza n'umukobwa gutya agahita avuga ati rwose ibi sinabyiviramo, agahita yigendera. Ese uzabigenza ute? Ni ngombwa rero kwakira uko kuntu umeze. Kandi nongeye mbisubiremo ibintu byinshi njya nigisha n'imirire. Hari ibiryo ushobora kurya rwose bikagukosora ukagira uburebure rwose bwiza nta n'ikibazo, n'ubunini bwiza. Ushize mu byinshi nigisha bigaragara ko abadamu bita ku bunini nabo bita ku burebure, kuko n'uburebure n'ubunini mo murambagiza se yabubwirwa n'iki kugira ngo ujye kukwikwatagura ushaka ngo uburebure burebure. Ntabwo yaba abizi, ariko yahageze uko kunda gusanze abyakira uko. Kereka ari wa mukobwa cyangwa wa mudamu wamenyereye nyine inkoni zitandukanye, wakubiswe nyinshi, wagutera ikibazo. Ubwo rero nimba rwose uko kuntu meze bikunyure, twabonye neza yuko imyanya y'ibanga yumva ku mudamu iri muri santimetero kuva kuri imwe kuza kuri enye, ubashije kubuzi gukina nayo inkoni iyo yari yose waba ufite rwose, it's okay. Nta mpamvu yo kwikwatagura wiri kunywa imitingo, wiri kugira gute, wiri ureba filime pornographique uvuga ngo washaka kumera nk'ariya bariya bari ku kazi. Ariko wowe uzazana muri buzima busanzwe umukobwa n'umudamu utamenyereye n'ibyo ngibyo urimo kuvuga, none hasigaye ahubwo nasanga umeze uruta inzovu cyangwa indogobe ahita gucika yigenda avuga ati sinabyiviramo. Rero kwirinda biruta kwivuza. Ibyo bintu rero byo guhangayikishwa n'inkoni y'ibyishimo mubyibagirwe. Abadamu ntabwo icyo kintu bajya bagira agaciro. Ikindi kintu cya gatanu, abagabo n'abasore bakunda guha agaciro bazi ko abagore bibakurura, kubaka umubiri, mbese kugira ngo ugire amatuza manini n'amaboko manini cyane no mundu ukuntu hameze ukuntu n'amakwisa ameze ukuntu amwe ameze nk'icyuma. Ushobora kubikora gutyo kugira ngo ukurure abakobwa n'abagore ahubwo bakagutinya. Siporo ni nziza, siporo ni nziza kugira ngo ugire ubuzima buzima, kuko twanabonye ko na siporo rwose ku bijyanye n'amabanga y'urugo rwose ku bagabo bakora siporo bari mu ba mbere bayatunganya. Ubwo rero ukabya kugira ngo uzagire ya matuza ameze nk'ibintu bagenda bomekaho n'ibiki byose, ntabwo uzaba uri sexy, ntabwo uzaba ukurura nyine, uzaba uteye ubwoba. Ubwo rero nshuti yanjye, kujya gukora amatuza ngo abakobwa n'abagore bagukunde uzabatera ubwoba bigendere, cyangwa se ube wabaye ikiganiro rwose basanga wenda icyo ushoboye ni uguterura ibyuma nta kindi ushoboye. Ubwo rero kwirinda biruta kwivuza. Ikintu cya nyuma cya gatandatu abasore n'abagabo bajya bahangayikishwa nacyo ni uruhara. Uzasanga abagabo b'Abanyafurika kenshi bajya bakunda kugira impara, hari igihe ziba zatewe na heredite cyangwa se uko bavutse iwabo mu muryango harimo impara. Ariko hari n'abandi bantu bikurura impara, abantu bakura masturbation nyinshi cyane iteye ubwoba, bakunda gupfuka imisatsi bakagira impara. Ubwo rero wamenya impamvu urwo ruhara rwawe rwaje, kandi nunabireba neza uzasanga umuntu ufite agasatsi gakeya cyane nk'abagabo bakunda kwiyogoshesha nabo baba baberewe. Buriya rero ikintu cyatuma uberwa cyose ku mudamu nta kibazo. Kuba rero ufite urwo ruhara rwose harimo n'imiti cyangwa se n'amavuta yisiga ya misatsi yo mu ruhara ikamera. Hari igihe nzabyigishaho kugira ngo mutuze uruhara niba rwaje hari ibintu wakora rwose umusatsi ukongera ukaza. Ukanaza rwose ukanamera neza. Niba wifuza umusatsi ukaba uwukunda rwose, menya neza yuko hari ibintu wakora kugira ngo umusatsi mu ruhara hariya hari uruhara hamere umusatsi. Ubwo rero nshuti yanjye, kwirinda biruta kwivuza. Utazajya bikora ibintu rwose ukipfobya utise ko mfite uruhare uriya mukobwa aranyemera cyangwa uriya mugore aranyemera, nyamara hari ibintu wakora bibasha gutuma rwose wumva uguwe neza, umusatsi ukawuzana kandi ukamera neza. Ibi bintu rero uko nabibonye ari bitandatu mu bushakashatsi, ni ibintu bihangayikisha abagabo bituma bipfobya, ahubwo bakitakariza icyizere. Icyo cyizere bitakarije cyo gituma batagira ku bakobwa n'abagore bifuza. Ese wowe umaze kumva bino bintu, hari ikindi kintu ushaka kunyungura? Nyandikira muri comments.
niba uri mushya kuri iyi channel kora like, umeze gukora subscribe cyangwa sabone, ndetse ukoresha kugira ngo nabyigishe bigiye ku bantu benshi. Igice kwa namwe bakubona nange dofate uyu muwe naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.